Bavandimwe mukurikiranye ibiganiro bya Pacis TV, Kristo Yesu akuzwe. Aka kanya nanone turagahawe kugira ngo dufatanye gusesengurira hamwe no kuzirikana amasomo matagatifu Kiliziya idutegurira kuri iki cyumweru cya gatanu cy'igisibo mu mwaka B. Amasomo matagatifu yo kuri iki cyumweru araduhamagarira nanone kuzirikana bakurangamira Yesu Kristo nk'uwo isezerano rishya ryuzurijwemo, kumurangamira ariko kandi tukagerageza kumwigana kugira ngo iryo sezerano turyinjiremo kandi koko ritugirire akamaro. Ni isezerano koko turonkeramo umukiro. Amasomo matagatifu tuzirikana kuri iki cyumweru, irya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, umutwe wa 31 umurongo wa 31 kugera kuri 34. Naho irya kabiri turarisanga mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi, umutwe wa 5 guhera ku murongo wa 7 kugera ku murongo wa 9. Ivanjiri yo turayisanga mu Ivanjiri ya Yohana, umutwe wa 12 umurongo wa 20 kugera kuri 33. Isomo rya mbere rero dutangiye turisoma riragira riti: igihe kiregereje, ubwo n'Uhoraho ubivuze, maze nzagirana isezerano rishya n'umuryango wa Isiraheli n'uwa Yuda, rizaba ritandukanye n'iryo nagiranye n'abasokuruza babo igihe nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Misiri. Bo bishe isezerano ryanjye, uwo n'Uhoraho ubivuze, ariko jye nakomeje kubabera umutegetsi. Dore iryo sezerano nzagirana n'umuryango wa Isiraheli nyuma y'iyo minsi, uwo n'Uhoraho ubivuze, amategeko yanjye nzayabacengezamo nyabandike mu mutima, bityo mbabera Imana nabo bambera umuryango. Ntibazongera kwigishanya bavuga ngo menye Uhoraho, kuko bose bazaba banzi uhereye ku muto kugeza ku mukuru, uwo n'Uhoraho ubivuze. Nkababarira ubugome bwabo, sinongere no kwibuka icyaha cyabo ukundi. Kuribura, guhirika, gusenya, kubaka no gutera imbuto, ngubwo ubutumwa bw'ibanze bw'umuhanuzi Yeremiya, nk'ubwo dushobora kubibona mu gitabo cye, umutwe wa mbere umurongo wa 10, cyangwa se umutwe wa 24 umurongo wa 6, n'umutwe wa 31 umurongo wa 28. Gusenya, iyo tubyumvise twumva mbere na mbere ibyo gusenya ibintu umuryango w'Imana wari wishingikirije mu gihe cye ndetse na mbere yaho, nyamara bidafite shinge. Ibyo bikajyana kandi no gutangaza cyangwa se gutangiza irimbuka ry'ibigirwamana Abayisiraheli biringiraga muri icyo gihe, bashyiragamo amizero yabo. Ibigirwamana n'imigenzereze ibishingiyeho muri icyo gihe bizashyirwa mu bikorwa ku mugaragaro mu buryo budasubirwaho ku gihe cy'isenywa rya Yeruzalemu n'ijyanwa bunyago i Babuloni ryakurikiwe iryo senyuka rya Yeruzalemu. Akaba ari nyuma y'ayo makuba yo gusenywa kwa Yeruzalemu no kujyanwa bunyago, ibihe bishya byuje icyizere bizagerwaho. Ukuri guteye gutyo ni nako dusanga mu bundi buryo muri ubu buhanuzi bumaze gutangazwa nonaha mu cyo tumenyereye nk'isezerano rishya. Isezerano rishya muri kino gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Turebye hano mu gitabo cy'uno muhanuzi, by'umwihariko mu mutwe wa 11 umurongo wa 1 kugera kuri 14, tubonamo ukuntu umuhanuzi Yeremiya ashishikara mu gukangurira Abayisiraheli gukomera ku isezerano bagiranye n'Imana. By'umwihariko tubona ku murongo wa 3 kugera ku murongo wa 3, umurongo wa 6, umurongo wa 8 n'umurongo wa 10. Iyo ngingo yo gukomera ku isezerano ry'Imana, ku isezerano umuryango wagiranye n'Imana, ni nayo tubona nk'uko tumaze kubyumva muri iri somo nyine rya mbere. Birashoboka cyane ko
iyi ngingo cyangwa se gukangurira abantu gukangurira Abisirayeli gukomera ku isezerano bagiranye n'Imana biri mu byaranze ubuzima bwihariye, ubuzima bwite, ubuzima muri rusange bw'umuhanuzi Yeremiya. Birashoboka cyane ko Yeremiya yaba yaragize uruhare rukomeye mu mavugururwa y'iyobokamana, ivugururwa ryashyizwemo kandi imbaraga n'umwami w'inyangamugayo, twavuga w'intungane Yoziyasi, hagamijwe gusukura Abisirayeli ubwandu bwari bushingiye cyangwa se bwajyanaga n'ubuyobe bwo kuyoboka ibigirwamana Isirayeli yari yarijanditsemo. Aya mavugurura rero dushobora no kuyumva mu bindi bitabo, ibitabo yakomozaho nk'igitabo cy'ivuguramategeko, igitabo cya Yozuwe, igitabo cy'abacamanza, ibitabo bya Samweli n'ibitabo bibiri by'abami. Nyamara ariko izo ngufu zakoreshejwe mu mavugurura ntizageze ku musaruro wari witezwe na bano bayobozi b'intungane b'inyangamugayo Yoziyasi n'umuhanuzi umwami Yoziyasi n'umuhanuzi Yeremiya. Ntabwo byageze ku ntego bifuzaga cyangwa se ku mugambi bashakaga. Umuryango wakomeje kuyoboka ibigirwamana, kugendera ku bitekerezo byabo n'ibyifuzo byabo bifutamye, ari nabyo byatumye rimwe na rimwe Imana ifata icyemezo cyo kubahana ndetse ikagishyira mu bikorwa. Ubutumwa bwa Yeremiya cyakora ntitwavuga ko bugarukira kuri iki gikorwa cy'amavugurura gusa, amavugurura ajyana no kuburira umuryango w'Imana ku byago bigutegereje igihe waba wanze kwisubiraho, nk'uko dushobora kubibona mu mutwe wa 30 kugera kuri 33 w'igitabo cya Yeremiya. Iki gice gihera ku mutwe wa 30 kugera kuri 33 tuzi ko nacyo cyitwa mu byanditswe bitagatifu bacyita igitabo cyo guhumuriza, nk'icyo tuzi kwa Izayi guhera ku mutwe wa 40 kugera kuri 55. Muri iki gitabo rero cyo guhumuriza kwa Yeremiya, umutwe wa 30 kugera kuri 33, dusangamo amadisikuru aganisha ku kwiyunga kw'ingoma y'epfo. Ingoma y'epfo ni ukuvuga Yuda, n'ingoma ya ruguru ariyo Isirayeli, bikaba bigomba gukora ingoma imwe izitwa Isirayeli. Ibyo twakwita gusubiraho kwa Isirayeli nk'uko yahozeho mbere, mbere y'irangira ry'ingoma ya Salomoni. Uko gusubirana guteganywa n'Imana rero, nk'uko twabyumvise kandi muri iri somo tumaze kumva muri iri sezerano rishya, ko gusubirana Imana iteganya, ntawavuga ko ari ugusubira ku kakera. Ntabwo ari ugusubira ku kakera, ahubwo bizaba ari nk'iremwa ry'ikintu gishya. Kandi ibyo dushobora kubivuga twishingikirije ibyo dusoma ku mutwe wa 31 umurongo wa 22. Muri iri somo twumvise twavuga ko ari iri somo tumaze kumva guhera ku mutwe wa 31 umurongo wa 31 kugera kuri 34, igice twavuga ko ari nk'urutirigongo cyangwa se umutima w'iki gitabo cyo guhumuriza kwa Yeremiya. Imana igaragaza ko Isirayeli itigeze iha agaciro isezerano yari yaragiranye n'uwo muryango. Imana yari yaragiranye n'uwo muryango. Isezerano ryari ryarabereye ku musozi wa Sinayi. Nyuma yo kuvuga ibyo ngibyo, Imana igahita itangaza ku bushake bwayo ko ifite umugambi, kandi biturutse ku bwende bwayo, umugambi wo gukorana n'uwo muryango isezerano rishya, kuvugurura ibyari byarashaje. Muri iryo sezerano noneho amategeko ntazaba yanditse ku bisate by'amabuye nk'uko byagenze ku musozi wa Sinayi, ahubwo amategeko azaba yanditse noneho mu mutima wa buri muntu. Imana ubwayo niyo izakora ibishoboka byose kugira ngo iryo sezerano ritazongera kwanyukwa, gukandagirwa, bigateshwa agaciro.
umutima wanangiye uzahinduka ugirwe umutima mwiza wumvira. Kumenya Imana ntibizaba bikiri ikintu gisaba ibisobanuro bivuye hanze, kuko buri wese azaba abyifitemo. Hazaba hari umushyikirano wihariye kandi utaziguye hagati y'Imana na buri wese mu bagize uwo muryango. Iyo bavuze kumenya Imana, dushobora kumva kumenya mu buryo bw'ubwonko, mu buryo ibyo bita intellectuel mu Gifaransa, ariko ntabwo ari aho ngaho bigarukira. Ijambo kumenya mu Giheburayi yadaye rishobora kuba ryavuga n'umubano wihariye hagati y'abashakanye. Twibuke ko nk'igihe Bikira Mariya Marayika Gabriel yamubonekeraga yaramubwiye ati ibyo bizashoboka gute. Ubwo Marayika aramubwiye ko azasama inda. Bikira Mariya yamubwiye ati ibyo bizashoboka gute kandi ntaramenye cyangwa se ntazi umugabo. Ntabwo ari ukumenya mu buryo bw'ubwonko, ahubwo nibijyanye n'uwo mushyikirano w'abashakanye. Ntiyigeze agirana umushyikirano n'umugabo. Kumenyana rero nako kumenya Imana ni ijambo Imana ubwayo ikoresheje. Bishobora kuvuga ku kumenya mu buryo bw'ubwonko bw'amakuru, ariko ku kumenya kukajyana na roho, by'umwihariko bikabyara umushyikirano wihariye umeze nk'uw'abashakanye. Hazaba hari nk'isezerano, nyine ni isezerano nk'uko twabyumvise, rimeze nk'iryo abashakanye hagati y'Imana n'umuryango cyangwa se abagize umuryango wayo. Gukoresha iryo jambo rero bigamije kuvuga uwo mubano, uwo mushyikirano, ni ibintu bikunze kubaho mu byanditswe bitagatifu hakoreshejwe iryo jambo, iyo nshinga yadaye, kumenya. Twavuga rero ko nyuma icyo twavuga ni uko nyuma y'aya magambo umuhanuzi Yeremiya avuze, habayeho ubuhamya, ubuzima bw'umuryango wajyanwe bunyago. Nyuma yaho, nyuma yo kuva muri ubwo buzima bushaririye bw'igihano, bagize imibereho mishya n'imboni nshya n'imyumvire mishya ku Mana. Bagarutse mu gihugu bitwa udusigisigi, Loreste, umuryango ukennye, noneho wiyemeje gushingira ukwemera kwawo no gushyira ukwemera kwawo muri Uhoraho wenyine, kandi utakibona Uhoraho nk'umwihariko wabo bonyine, nk'Imana bihariye bo ubwabo bonyine, ko ahubwo ari Imana ya bose. Bagarutse bafite ibitekerezo noneho bitari bya bindi byo gushaka kwifashisha izina ry'Imana ndetse n'ingoro y'Imana mu nyungu zabo bwite, bitagamije ubuyoboke. Baje koko byarahindutse. Ibi rero twavuga yuko byabaye intangiriro y'isezerano rishya umuhanuzi Yeremiya yavuze tumaze kumva muri iri somo, ariko kandi isezerano rizashyirwa mu bikorwa, rizuzurizwa muri Yezu Kristo ubwo azaba aje hano ku isi. Isomo rya kabiri. Mu gihe cy'imibereho ye yo ku isi, niwe wasengaga atakamba mu miborogo n'amarira, abitura washoboraga kumurokora urupfu, maze arumvirwa kuko yagororokeye Imana. Nubwo yari mwana bwose, ibyo yababaye byamwigishije kumvira, maze aho amariye kuba intagereranywa, abamwumvira bose abavira mu isoko y'ubucungurwe bw'iteka. Ku ikubitiro, ibaruwa yandikiwe Abahebureyi, nyiri ukuyandika yashakaga kwigisha abakristu ariko bari bavuye bafite inkomoko mu Bayahudi, baturutse mu Bayahudi, agamije kubasobanurira iby'ukwemera gushingiye kuri Yezu Kristo, ariko kandi agendeye ku byo bari bazi by'umwihariko byo mu isezerano rya kera. Umugambi we wa mbere rero wari uwo kwerekana ko mu kuza kwa Kristo mu isi, amateka y'inyokomuntu yahindutse mu buryo budasubirwaho, hagaterwa intambwe isumba izindi mu mibereho no mu mubano w'abantu n'Imana, bishingiye kuri Yezu Kristo nyine iryo sezerano ryuzurijwemo.
Yezu Kristo wujijwemo isezerano rishya hagati y'Imana n'abantu. Umwanditsi w'ino baruwa mu mvugo ye agaragaza ko ari Imana mu buryo bwuzuye, ariko kandi akaba n'umuntu mu buryo budashidikanywaho mu buryo bwuzuye. Ni Imana muntu, muri we kamere Imana na kamere muntu zariyunze, hanyuma zimwiyungiramo nyine. Tukaba twavuga rero ko tudashidikanya, twavuga ko tudashidikanya ko kubwo kuza kwe mu isi ubuhanuzi bwa Yeremiya twahoze twumva mu isomo rya mbere bwashyizwe mu bikorwa, bwa bundi bw'uko Imana izagirana isezerano rishya n'umuryango wayo. Uyu mwanditsi w'ino baruwa agaruka byimbitse ku buntu bwa Yezu Kristo, ariko kandi atanibagiwe ubumana bwe, by'umwihariko ku bijyanye n'ubumuntu bwa Yezu Kristo, ari nabwo yibandaho mu isomo rya none tumaze kumva. Tubona ko agaragaza ko umuntu bwa Yezu Kristo atari ukwiyerurutsa, si ubwa nyarureshwa, si ukwishushanya, ni ubumuntu bwa nyabwo. Yezu nk'umuntu wuzuye yashoboraga kubabara ndetse no kugira ubwoba n'umuhangayiko imbere y'urupfu. Umwanditsi ati mu gihe cy'imibereho ye, imibereho yo mu mubiri hano ku isi, niwe wasengaga atakamba mu miborogo n'amarira abitura uwashoboraga kumurokora urupfu. Aha nta kuntu tutatekereza ku isengesho rya Yezu i Getsemani, aho yavugaga ati dawe iyi nkongoro ubishatse wanyuza kure yanjye, wanyuza hirya yanjye. Nta kuntu tutatekereza igihe yavugaga ati dawe kuki wantere, cyatumye untererana n'iki, ariko musaraba. Aya ni amagambo rero agaragaza ko Yezu Kristo ari umuntu wuzuye koko, ushobora gupfa kimwe n'abandi bantu, ushobora kugira ubwoba kimwe n'abandi bantu. Mu gihe cy'ububabare mu nzira y'umusaraba yatakambiye Imana se washoboraga kumurokora urupfu. Ahangaha kugeza ahangaha birumvikana, ubumuntu bwa Yezu burumvikana, kandi n'ibyo yakoze nk'umuntu birumvikana. Ariko rero hari ibyo umwanditsi yahita yongeraho bisa n'ibitunguranye, ati nuko arumvirwa. Ese yumviwe ate? Ni ukuvuga ngo Yezu yumviswe na se ubwo yamutakambiraga kugira ngo amurokore. Ibi biratangaje kuko kubigaragara nubwo yatakambiye cyane se, nk'igihe yavugaga ati dawe ubishatse iyi nkongoro wanyuza kure yanjye, cyangwa se cyatumye untererana n'iki, agatakamba cyane yiringiye se, byarangiye apfuye. Ni gute rero twavuga ngo yarumviwe cyangwa se yarumviswe? Twakwibaza tuti se koko mu by'ukuri yarumviswe cyangwa se yaratereranywe? Yumviswe ate? Yumviwe hehe? Mu buhe buryo? Kugira ngo dusobanukirwe kukumvirwa kwa Yezu, tugomba kwikuramo ko isengesho ryo gusaba mbere na mbere rihwanye no gutegeka. Yezu ikindi tugomba kumva ni uko mu igishabizo cya Yezu kirimo ingingo ebyiri. Harimo ibyo avuga nk'umuntu avuga ati igikombe inkongoro inyuze kure yanjye, ariko akongera ikindi ngo gushaka kwawe kuba ariko gushyirwa mu bikorwa, ntibibe ugushaka kwanjye ahubwo hakorwa ugushaka kwawe. Yezu yaravuze ati dawe niba ubishaka iyi nkongoro uyinyuze kure yanjye, ariko anongera ati ikindi gisabisho gikomeye, ati ntibibe uko ushaka ahubwo bibe uko wowe ushaka. Tubona muri Luka 22 umurongo wa 42. Kuba Yezu yarashatse guhunga urupfu birigaragaza, ibyo si ibanga, kandi birumvikana ko umuntu muzima. Icyo cyifuzo mu buryo budaciye ku ruhande rwose yakigejeje kuri se. Ariko rero mu gusenga kwe, gushaka kwa se niko yashyize hejuru ya byose, niko yashyize imbere. Gushaka kwa se niko kugomba kuyobora, niko kugomba kuyobora. Iri akaba ari isomo rikomeye kuri twebwe by'umwihariko igihe turimo gusenga. Muri iryo sengesho rye rero, nubwo yarageramiwe, Yezu Kristo yagaragaje icyizere cyuzuye afitiye se, ku buryo gushaka kwe n'ibyifuzo bye birangira abirunduriye mu gushaka kwa se, kuko ariko kugomba kuyobora nyine.
nibyo umwanditsi w'ino baruwa avuga ku bundi buryo akoresheje ijambo kumvira. Yezu yarumviye. Uku kumvira guherekezwa n'icyizere gikomeye kijyanye n'uko azi ko ugushaka kw'Imana guhora gushakisha ineza, guhora gushakisha icyiza kuri bose. Koko rero no mu isengesho yatwigishije aduhamagarira gusaba ko icyo Imana ishaka ari cyo gikorwa, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Byabitwigishije kuko azi neza ko buri gihe umugambi w'Imana no gushaka kwayo biba bigamije kuri twebwe no ku bantu bose muri rusange ineza n'umukiro. Ibyo kandi ni nabyo dusanga mu ibaruwa ya mbere yandikiwe Timote, umutwe wa 2 umurongo wa 4 ahagira hati Imana ishaka ko abantu bose bakira, bakamenya ukuri. Iri sengesho rya Yezu mu gihe cy'ibabazwa rero twavuga ko nubwo kubigaragara turebeye ku gisabisho cya mbere wagira ngo ntiyumviswe, twavuga ko ryumviswe ndetse rikanahabwa igisubizo cyiza cyane. Igisubizo cyavuyemo cya mbere, igisubizo cyahawe mbere ya mbere isengesho ni ikijyanye n'uko gushaka kw'Imana, gushaka kwa Se ariko kwashyirwa imbere, kwashyirwa hejuru, kwashyirwa mu bikorwa mbere ya byose. Icyo ushaka aba ari cyo gikorwa, ntibibe uko nshaka ahubwo bibe aba ariko wowe bibe uko wowe ushaka. Yezu rero ugushaka kwa kimuntu agushyize rwose inyuma, hanyuma imbere ashyira ugushaka kwa Se, hejuru ya byose ashyira ugushaka kwa Se, kandi icyo cyifuzo cyarumviswe. Ugushaka kwa Se rero kwashyizwe mu bikorwa. Ibyo byavuyemo umukiro w'isi, kandi nk'uko tumaze kubyumva icyo Imana ishaka nuko abantu bose bakira. Hirya y'ibyo kandi Yezu yaje kuzurwa, ubundi buryo bw'uko icyifuzo cye cyumviswe cyashyizwe mu bikorwa. Yaje kuzurwa, bigaragara ko urupfu yarahangayikishijwe narwo nta ubasha busesuye rumufiteho kuko nyine rutamugumanye. Nyuma yo gutakambira uwashoboraga kumurokora urupfu, yaje kuzurwa. Urupfu ntabwo rwamuheranye, yaje kurokorwa, yaje kuzurwa nyine. Mu gukomeza kuri iyi ngingo ivuga ku muntu bwa Yezu Kristo, umwanditsi ntatinya kuvuga ko kimwe n'abandi bantu muri rusange Yezu yize kwigishwa, yigishijwe n'ubwo bubabare, nubwo ari mwana bwose ibyo yababaye byamwigishije kumvira. Ijambo kwiga yumvikanisha ko kimwe n'abandi bantu bose Yezu yakoze urugendo rutari rugufi, rurimo ububabare n'ubwoba mbere yo kugera ku rupfu. Nk'uko tubizi kandi mu nzira itoroshye nk'iyi, ibyiyumviro bishoboka ku muntu muzima nibura ni bibiri. Icya mbere ni ukugira ubwoba no guhunga. Icya kabiri ni ukwirundurira mu Mana mu cyizere gisesuye, ukemera aya makuba, ukemera urwo rupfu. Iki cyiyumviro rero cya Yezu, iki cyiyumviro cya kabiri nicyo cyaranze Yezu. Icyizere cye mu Mana Se ntikigeze kijegajega, ntikigeze gisubizwa inyuma n'ibyago yabonaga imbere ye. Niko kugenda yemye yakira urupfu, ari rwo rwaje guhinduka inzira imuganisha ku izuka, inzira y'izuka, kugira ngo ajye mu buzima bushya, mu buzima bwo hakurya y'ubu ngubu busanzwe bwa kimuntu tumenyereye. Umwanditsi akomeza agira ati maze aho amariye kuba intagereranywa, abamwumvira bose abaviramo isoko y'ubucungurwe bw'iteka. Umukiro nta kindi uri cyo kitari ukumenya Imana by'ukuri no kwibanira nayo tubikesheje urukundo rwayo. Kumvira Kristo ni ngombwa kugira ngo tugere kuri iryo hirwe. Gukumvira bikaba bivuze ko natwe tugomba gushyira imbere ugushaka kwe kuri twe, mu cyizere gisesuye ko umugambi we kuri twe nta kindi ugamije usibye ineza yacu n'umukiro wacu.
bivuze rero gukurikiza, bivuze kandi kumwumvira, bivuze kandi gukurikiza urugero rwe mu gukora ugushaka kw'Imana, naho twaba turi mu bihe bikomeye, mu mibabaro, mu bisa n'ibigeragezo, kuko tuzi neza ko igihe cyose n'ahantu hose aba ari kumwe natwe kandi aba yiteguye kuturengera no kudutabara, kuko umugambi we wa nyuma ni ukudukiza. Ivanjiri yo kuri iki cyumweru iragira iti: hari n'abagereki bari baje gusenga ku munsi mukuru, begera Filipo wari uw'i Betsaida ho mu Galileya, baramwinginga bati, nyakubahwa, turashaka kubona Yezu. Filipo nawe ajya kubibwira Andereya, Andereya na Filipo bajya kubibwira Yezu. Yezu abasubiza avuga ati, koko igihe kirageze cyo kugira ngo umwana w'umuntu akuzwe. Ndababwira ukuri koko, imbuto y'ingano iyo itaguye mu gitaka ngo ihugute, ikomeza kuba yonyine, naho iyo ihuguse yera imbuto nyinshi. Ukunda ubuzima bwe arabubura, kandi uwanga ubuzima bwe muri iyi si azabukomeza kugeza mu bugingo bw'iteka. Ushaka kumbera umugaragu nankurikire, maze aho ndi aba ari naho umugaragu wanjye azaba. Byongeye ungaragira Data azamwubahiriza. Ubu ariko umutima wanjye urahagaze, mvuge ngo iki se? Dawe iyi saha uyinkize? Nyamara nzi ko aricyo cyanzanye kugeza kuri iyi saha. Dawe ihesha ikuzo. Nuko ijwi rituruka mu ijuru riti, nihesheje ikuzo kandi nzakomeza kuryihesha. Abantu bari bahagaze aho kandi bari bumvise, baravuga bati, ni inkuba ikubise. Abandi nabo bati, ni umumarayika wamuvugishije. Yezu arabasubiza ati, iryo jwi si jye rivugiye, ahubwo ni mwebwe. Ubu igihe cyo gucira isi urubanza kirageze. Ubu umutware w'iyi si agiye gusukwa hanze. Nanjye nimara kwererezwa hejuru y'isi, nzareshya bose mbiyegereze. Ibi yabivuze yerekana urupfu yari agiye kuzapfa. Ibyabaye tumaze gusoma muri Ivanjiri biza nyuma yo kwinjira kwa Yezu Kristo i Yerusalemu mu gisa n'intsinzi ku munsi mukuru tuzi nk'umunsi w'amashami. Yaraje mu munsi mukuru wa Pasika kimwe n'abandi bayahudi muri rusange. Ubwo kwinjira mu mujyi ashagawe kandi ari guhabwa ikuzo n'icyubahiro na rubanda byahangayikishije cyane abafarizayi n'abandi bakuru b'idini ya Kiyahudi muri rusange. Abakaba ari bo bavugirana hagati yabo mu murongo ubanziriza wo twatangiriyeho muri Ivanjiri bagira bati, ntimubona ko ari ntacyo bibamariye? Dore igihugu cyose cyashitse kimuyoboka. Turi ku mutwe wa 12 umurongo wa 19, kandi muzi ko Ivanjiri twasomye itangirira ku murongo wa 20. Kimwe mu bihamya izi mpungenge z'abantu bakuru b'idini by'umwihariko abafarizayi ni inyota n'iyi myitwarire y'abemera b'abagereki bavuga bati, turashaka kubona Yesu. Abanyamahanga babemera tubazi nk'abitwa mu Gifaransa les prosélytes cyangwa se les craignants Dieu, bari abanyamahanga bari barayobotse idini rya Kiyahudi, ariko none ubu ngubu banyotewe no kubona Yesu. Barimo baringinga abigishwa ba Yesu ngo babone uburyo bwo kubona Yesu. Barashaka kubona Yesu. Mu gihe Yesu yagirijwe, imigambi y'abashaka kumwica ariko igenda isatira ishyirwa mu bikorwa. Muri izi ntangiriro z'icyumweru cya nyuma cy'ubuzima bwe bwa hano ku isi, Yesu aragenda arushaho kwigaragaza koko nka rya buye ry'isanganya rukuta, kwigaragaza nk'amiringiro y'abantu bose, uwo umukiro wa bose ugomba guturukaho, uwo umukiro wa bose ushingiyeho. Dushobora kuvuga ko abagereki bashaka kubona Yesu bagenura mbere y'ibihe yinjizwa ry'abapagani muri rusange, abanyamahanga muri rusange muri kiliziya.
n'isakara ryo gucungurwa kuri bose ndetse no hanze y'imbibi za Isiraheli. Tubona ko abanyamahanga icyifuzo cyabo bakinyuza kuri Filipo nawe ufite izina nyine nk'uko turyumva, izina ry'ikigereki, kabone n'ubwo yari umuyisiraheli, umuyahudi. Uyu Filipo koko rero yakomokaga i Betsayida ho mu Galileya, akaba ari akagi ko muri Galileya hafi y'ikiyaga cya Genezareti, ntabwo ari kure cyane ya Kafarnawumu. Ni hamwe rero tuzi ko ari nk'isangano cyangwa se inzira y'abanyamahanga, hahora urujya n'uruza rw'abanyamahanga bambukiranya ayo majyaruguru ya Isiraheli bava iburasirazuba berekeza uburengerazuba. Ndavuga iburasirazuba nko muri Siriya bagana iburengerazuba, no kuba ku nyanja ya Mediterane no mu bihugu bindi byo muri Asia Minere nka Turkiya y'iki gihe. Urujya n'uruza rero rw'abo bantu by'umwihariko bari mu bucuruzi rwari rumenyerewe aho ngaho muri Galileya, ngo tubizi Galileya y'abanyamahanga, hari ahandi twabyumvise. Bikaba rero ntacya dutangaza dusanze umwe mu Bayahudi yarafashe izina ry'abanyamahanga, izina ry'abagereki nka Filipo. Kuba uyu Filipo rero dushobora kuvuga ko kuba afite izina ry'ikigereki, abari mwise birumvikana n'ababyeyi be, biratwumvisha ko yaba ari we yaba ari ababyeyi be hari ikintu bazi ku rurimi rw'ikigereki. Filipo ashobora kuba azi ikigereki naho cyaba gikeya, ariko agomba kuba akizi. Ubumenyi kuri icyo kigereki ntabwo twabushidikanyaho. Akaba aribyo byatumye abanyamahanga b'abagereki ari we baza basanga, ari we banyuraho mu gutanga icyifuzo cyabo. Birumvikana yuko hari ubwumvikane mu rurimi, niko twavuga. Ibi rero bigatuma twakwibaza tuti, ese twebwe abanyamahanga tubakira dute? Ese ubumenyi dufite, ubushobozi dufite tubwifashisha gute mu gufasha cyangwa se mu gufasha abatugana, by'umwihariko abanyamahanga? Tubyitwaramo dute? Ese tubwifashisha mu kuyobora abantu kuri Yezu Kristo, cyangwa butumarira iki mu gutunganya isano yabo na Yezu Kristo? Iki cyifuzo cy'abana b'abanyamahanga cyo kubona Imana, cyo kubona Yezu Kristo Imana, dushobora kuvuga ko mu by'ukuri ari nacyo cyifuzo cy'abigishwa muri rusange, nubwo wenda bo batabivugaga buri munsi muri ubwo buryo. Ni nacyo cyifuzo cy'abemera muri rusange, kubona Imana. Iki cyifuzo cy'abagereki nta kuntu kitatwibutsa nanone icyifuzo cya Musa, tuzi mu gitabo cye mu Misiri umutwe wa 33 umurongo wa 18 kugera kuri 23. Muri iyo mirongo dusomamo amagambo agira ati, Musa ati, ngaho rero nyereke ikuzo ryawe. Uhoraho ati, ndanyuza ububengerane bwanjye bwose imbere yawe, maze ntangaza izina ryanjye, Uhoraho. Ngirira ibambe uwo nshaka. Yungamo ati, ntabwo washobora kubona uruhanga rwanjye, kuko nta muntu wabasha kumbona ngo agumye abeho. Uhoraho arongera ati, ngwino nkwereke aho uba uhagaze iruhande rwanjye, ndaguhagarika hejuru y'urutare. Igihe rero ikuzo ryanjye riza guhita, ndagushyira mu bwihugiko bw'urutare, maze ngutwikirize ikiganza cyanjye kugeza ubwo ntambutse. Hanyuma nkuvaneho ikiganza, maze umbone mu mugongo gusa, naho uruhanga rwanjye ntawashobora kurureba. Duhorana icyifuzo cyo kubona Imana mu ikuzo ryayo. Ariko nk'uko byumvikanye muri aya magambo Uhoraho abwiye Musa, kubona Imana mu ruhanga rwayo, mu ikuzo ryayo ntabwo bishoboka. Ntawabishobora ngo akomeze kubaho. Uburyo bushoboka bwonyine bwo kubona Imana nubwo dusanga mu ibaruwa yandikiwe Abanyakolosi umutwe wa 1 umurongo wa 15, kubona Imana binyuze kuri Yezu Kristo. Koko rero Yezu Kristo nk'uko tubibona muri uwo murongo ni ishusho yuzuye y'Imana itagaragara. Ibi bikaza bitsindagira ibyo Yezu ubwe yavuze agira ati, uwambonye aba yabonye Data. Muri make, muri Yezu dushobora
kandi turasabwa kubona no kurangamira Imana. Mu gihe dusoma mu Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 6 umurongo wa 40, amagambo agira ati, icyo data ashaka nuko ubona mwana wese amwemera, ubona mwana wese akamwemera yagira ubugingo bw'iteka, maze nkazamuzura ku munsi w'imperuka. Duhita twumva neza ko abanyamahanga b'Abagereki bari mu kuri rwose mu gutanga iki cyifuzo cyabo cyo kubona Yesu. Nta gushidikanya yuko biteguye kumwemera cyangwa se banamaze kumwemera. Ni byiza rero bari mu murongo w'ukuri, icyifuzo cyabo kiraboneye kuko gifitanye isano n'ubugingo bw'iteka, kandi ntawe utakwifuza ubugingo bw'iteka aramutse ashyira mu gaciro kandi ari muzima. Igisubizo cya Yesu kuri iki cyifuzo cy'Abagereki ni iki? Isaha irageze kuri mwana kugira ngo ahabwe ikuzo. Nyuma y'iki gisubizo azavuga birambuye ibigendanye n'ikuzo rye rifitanye isano n'urupfu rwe ku musaraba. Tugarutse gato ku byabaye ku musozi wa Sinayi, byabaye kuri Musa ubwo yasabaga kubona ikuzo ry'Imana, twumvise ko Imana yagize Musa yagize ikintu gitoyi cyangwa se yagize icyo abona ku ikuzo ry'Imana. Ntabwo yaribonye navuga mu maso, mu buryo bwo kumubona mu maso. Yagize icyo abona ku ikuzo ry'Imana, ariko ahishwe mu bwihugiko bw'urutare kandi atwikiriwe n'ikiganza cy'Uhoraho. Biratangaje, ariko abakurambere ba Kiliziya babona muri ubwo bwihugiko bw'urutare Musa yahugitswemo ishusho ya Yezu Kristo, ibikomere bya Yezu Kristo, kugira ngo abone koko ikuzo ry'Imana. Kubona ikuzo ry'Imana bishoboka igihe umuntu yihishe muri Yezu Kristo, yihishe muri urwo rutare. Kandi urwo rutare nk'uko Pawulo abivuga, nk'uko Pawulo mutagatifu mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinti umutwe wa 10 umurongo wa 4 abivuga, urwo rutare ni Kristo. Yesu ati, igihe kirageze cyo kugira ngo umwana w'umuntu akuzwe. Nyamara mu mwanya w'iryo kuzo akavugamo iby'urupfu rwe. Nta mayobera, ntago byoroshye kubyumva mu buryo busanzwe bwa kimuntu. Ariko rero reka duhere ku ijambo, ku ntero y'umukurambere wa Kiliziya, umwe mu bakurambere ba Kiliziya uwo bita Irénée de Lyon. Irénée de Lyon yaravuze ati, ikuzo ry'Imana ni umuntu muzima. La gloire de Dieu, c'est l'homme vivant. Ikuzo ry'Imana ni umuntu muzima. Yezu yarapfuye kugira ngo abantu bagire ubuzima, bagire ubugingo. Nimba ruko rero bimeze, yagaragaje ikuzo rye, ngiryo ikuzo rye kuko yatumye abantu bagira ubuzima. Yezu ati, iyi imbuto y'ingano itaguye mu gitaka ngo ihugute, kuvuga ngo ipfe, ikomeza kuba yonyine, naho iyo ihuguse yera imbuto nyinshi. Turi ku murongo wa 24. Hanyuma agakomeza muri uwo murongo agira ati, nyuma y'uwo murongo agira ati, ukunda ubuzima bwe arabubura, mu gihe wanga ubuzima bwe muri iyi si azabukomeza kugeza mu bugingo bw'iteka. Ushaka kumbera umugaragu nankurikire, maze aho ndi aba ari naho umugaragu wanjye azaba. Byongeye ungaragiye data azamwubahiriza. Ibi byose bijyanye no kwiyanga no kwemera guhara ubugingo bwa hano ku isi, ni incamarenga y'urupfu umuntu agomba gupfa kuri we ubwe, agira isano rishya afitanye na Yezu Kristo. Birumvikana afitanye na Yezu Kristo. Nibyo umwanditsi w'ibaruwa yandikiwe Abanyefeso umutwe wa 4 umurongo wa 22 yita gucukubiri n'imibereho yo hambere, kwivanamo imigenzereze ya muntu w'igisazira. Muri make rero tukaba twavuga ko atari urupfu rw'umubiri nyirizina rukenewe, ahubwo ari uguhinduka, ari ukwisubiraho. Ubigenza gutyo azagera byanze bikunze mu ihirwe rya Kristo, byanze bikunze aho Kristo ari. Ibi ntibyumvikanisha gusa ko mu kwisubiraho no guhinduka kw'abagaragu be, abo bagaragu bisanisha na Kristo, ahubwo ko bazanasangira ikuzo ry'izuka rye igihe kigeze. Abo ngabo data azabubahiriza. Mu yandi magambo, azabahesha ikuzo. Mon père les honorera.
guheshwa ikuzo n'Imana bivuze iki? Bivuze guhabwa icyubahiro cyo kwinjizwa mu bumana bwayo n'ikuzo bigendana. Nguwo umugambi wa nyuma Imana idufiteho. Imana ifite kubemera bagakurikira Yezu Kristo n'umutima wabo wose nta buryarya, mu kwemera gusesuye. Mu mirongo ikurikiriye tumaze kugarukaho, ni ukuvuga guhera ku murongo 27 gukomeza, tubona Yezu asa n'ufite ubwoba, ushaka gusubira inyuma igihe ageze imbere y'urupfu. N'ubumuntu bwuzuye bwe bwigaragaje nkuko twabyumvise mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi, tukaba twabigarutseho mu isomo rya 2. Yezu ati, ubu ariko umutima wanjye urahagaze, mvuga iki se? Dawe iyi saha uyinkize? Aha humvikana intege nke za kimuntu zisa n'izishaka kwigaragaza, zirimo kwigaragaza. Ni umuntu wuzuye ugomba guhangana n'urupfu, ari kureba mu maso urupfu, kandi yemeye kwishyira ubwende bwe mu bwigenge bwe kubera ukumvira se. Yemeye kurwishyira kubw'amahitamo ye kugira ngo nyine abantu bakire. Yabyemeye atyo nubwo yari afite kamere muntu yuzuye kandi kamere muntu itinya urupfu. Ubu bwoba burumvikana rwose, ni kimwe n'ubwoba bw'umuntu usanzwe, undi muntu ufite ubuzima busanzwe, umuntu wuzuye. Ku murongo wa 28 Yesu aravuga ati, dawe ihesha ikuzo. Nuko ijwi rituruka mu ijuru riti, nihesheje ikuzo kandi nzakomeza kuryihesha. Turumva mu buryo butaretsa ijambo ikuzo, gukuza. Aha tukibutsa ko ijambo ry'Igihebureyi kavod, ikuzo, ryumvikanisha mbere na mbere uburemere bwo kwigaragaza kw'Imana. Niba mu rupfu rwa Kristo ku musaraba ariho higaragarije mu buryo busesuye, mu buryo bwa burundu, uburemere bw'urukundo rw'Imana, kandi tukaba tuzi ko Imana ari urukundo, dushobora kuvuga ko ariho higaragaje uburemere bwo kwigaragaza nyine kwayo, uburemere bwo kwigaragaza kw'Imana. Mu yandi magambo, akaba ariho higaragaje ikuzo ryayo mu buryo busesuye, kuko nyine ikuzo ari uburemere bwo kwigaragaza kw'Imana. Ni logique isanzwe. Ku musaraba rero niho hagaragarira ikuzo ry'Imana rirenze imitekerereze yacu n'imyumvire yacu. Kubigaragara mu magambo akurikira cya cyifuzo cy'Abagereki, abanyamahanga b'Abagereki bari bamugejejeho cyuko bamubona, Yesu asa naho atabasubiza nk'uko bakabishatse, nk'uko bakabyifuje kumubona. Barashaka kumubona agahita babwira indi discours ngo ubu ngubu umwana w'umuntu agiye gukuzwa. Nyamara iyo urebye mu by'ukuri, aho gusanga ajya mu ndiba y'icyifuzo cyabo, agiye kubiyereka mu buryo ndengakamere, mu buryo bukomeye kandi noneho mu buryo bwuzuye, agiye kubereka uwo ari we. Isaha irageze, yindi umwana w'umuntu agomba guhererwamo ikuzo. Ya saha izatuma Imana yigaragaza, isaha izerekana Imana uko iteye muri kamere yayo, mu migirire yayo yuje urukundo. Ni isaha rero y'urupfu rwa Kristo ku musaraba. Koko rero ntawashobora kwiyumvisha Imana, kumva Imana no kuyibona, cyangwa se ngo abone Yezu Kristo mu rundi rumuri, amwiyumvishe mu rundi rumuri rusumbye urumuri ruturuka kwiyobera cyangwa se kwibanga ry'umusaraba, kwibera ry'umusaraba. Mu kumva ijwi rivuye mu ijuru rigira riti, nihesheje ikuzo kandi nzakomeza kuryihesha, bamwe muri rubanda bumvise ari nk'urusaku rw'inkuba ikubise. Bikaba bitagomba gushidikanywa ko ryari ijwi ry'Imana rigerageza guhishurira abari aho ko muri Yezu Kristo harimo ubwuzure bw'Imana, ikuzo ry'Imana mu buryo busesuye. Urwo rusaku bumvise twakwemeza ndetse ko ntaho rutaniye n'urwumviswe n'umuryango wa Isiraheli ku musozi wa Sinayi, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'iyimuka Misiri umutwe wa 19 umurongo wa 16, ahagira hati, ku munsi wa gatatu bugicya inkuba zirahinda, imirabyo irarabya, igicu kirabudika,
hejuru y'umusozi, n'ijwi ry'impanda riroroma cyane, maze imbaga yose aho iri mu ngando irahindagana. Nyuma y'ijwi ryari riturutse mu ijuru, bamwe bumvise nk'inkuba ikubise. Yesu amaze kuvuga abo iryo jwi rigenewe, abo iryo jwi rigomba kugezaho ubutumwa, ni ukuvuga rubanda rumukikije, Yesu atangaza intsinzi ye ku mutware w'isi. Intsinzi ku mutware w'isi agira ati, igihe cyo gucira isi urubanza kirageze, ubu umutware w'isi agiye gusukwa hanze. Turi ku murongo wa 31. Iyi mvugo ngo umutware w'isi dusanga inshuro 3 muri Evanjili ya Yohani, ni ukuvuga ku mutwe wa 12 umurongo wa 31, umutwe wa 14 umurongo wa 40, ndetse n'umutwe wa 16 umurongo wa 11. Imvugo kandi dushobora kubona mu bundi buryo mu ibaruwa yandikiye Abanyefezi umutwe wa 2 umurongo wa 2, nta gushidikanya yuko ivuga Sekibi. Ikumvikanisha ko rero ko tugomba kwibuka ko muri ino si harimo ikibi, kandi hakaba hari ukiri inyuma, nyirabayazana n'umugenga wacyo ariwe Sekibi. Sekibi rero afite ububasha n'ubushobozi bukomeye kuri iyi si. Ibyo ntabwo ari ibanga. Afite ububasha n'ubushobozi kuri iyi si, ndetse ahangaha bikaba bidusaba kwibuka ibyo umwanditsi w'ibaruwa yandikiye Abanyefezi avuga mu mutwe wa 6 guhera ku mutwe wa 11 genda ukagera ku mutwe wa 10, guhera umutwe wa 10 umutwe wa 6 guhera ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 16, aho avuga ko abanzi turwana nabo hano ku isi atari abantu basanzwe, atari nk'abantu basanzwe, ahubwo ari ibinyabubasha, ibikomangoma, ibihangange, kandi hejuru yabyo hakaba hari umugenga w'ibiri hejuru y'isi, akaba ari Sekibi rero. Ibyo byose byumvikanisha ko Sekibi afite ububasha butari buke bukomeye hano ku isi. Kubw'ubwo bubasha butari buke yitwa umugenga cyangwa se umutware w'isi. Gusa rero nubwo afite ubwo bubasha, ntabwo ari umushobora byose. Ntitwibihende, ntitubyumve gutyo. Ububasha bwe bufite aho bugarukira, cyane cyane ku bijyanye n'igihe. Igihe kizagera maze ubwo bubasha bwe bushyirweho iherezo. Yesu yaravuze ati, igihe cyo gucira isi urubanza kirageze, umutware w'isi agiye gusukwa hanze. Bivuze ko igihe azaba apfiriye ku musaraba, intsinzi ye ku mutware w'isi izaba igeze. Ingoma ya Sekibi ishyizweho iherezo. Abazizirika rero kuri Kristo bambwe ku musaraba, bakamurangamirana ukwemera kutajegajega, ukwemera gusesuye, bazaryoherwa nta kabuza n'umusaruro w'iyo intsinzi y'Imana, kandi ikibi ntikizongera kubageraho ububasha bibaho, ntikizongera kubageraho ijambo. Yesu asoza agira ati, nimara kwererezwa hejuru y'isi nzareshya bose mbiyegereze. Ntabwo avuga ko aziyegereza cyangwa se azareshya cyangwa yegereze bamwe na bamwe, ni bose. Urupfu rwa Yesu rero, ibi bikaba bivuze ko urupfu rwa Yesu rurongera umukiro bose. Urupfu rwa Yesu ku musaraba rusobanuye umukiro ku bantu bose, nta n'umwe uhejwe. Ariko rero niba avuga ko azabareshya namara kwererezwa hejuru, azareshya abantu bose, birumvikana ko uwo bizagirira akamaro zemera kureshywa, aruzemera ubwo butumire bwa Yesu Kristo, akabyemera, kuko kubareshya bitazakoranwa, bitazaba uburyo bwo kubashyiraho igitsure cyangwa se imbaraga cyangwa igitugu, ni nk'uburyo kubarekera amahitamo. Harimo byanze bikunze kubarekera amahitamo. Ukwemera rero ni ngombwa. Nibyo twari twumvise mu bundi buryo mu Evanjili twumvise ku cyumweru gishize, by'umwihariko mu mutwe wa 3 Evanjili ya Yohani umurongo wa 17 ahagira hati, koko Imana yakunze isi cyane bigeraho itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwemera wese ye kuzacibwa, ahubwo azagire ubugingo bw'iteka. Bavandimwe, nifatanyije nanjye gusesengura no kuzirikana aya masomo matagatifu,
ndabashimiye kandi ndabifuriza gukomeza kuryoherwa na gahunda mwateguriwe na Pacis TV igihe mwakoranye muri uyu murimo. Mwari kumwe muri iri sesengura n'irizirikana ndi Padiri Claudien Mutuyimana, Padiri mukuru wa Paruwasi Karoli Rwanga i Nyamirambo. Mukomeze mubane n'Imana.